Ibimenyetso Umwami wacu Yesu yavuze birihuta gusohora vuba. Icyari gisigaye n'Eliya wa gatatu, ariwe usobanura ubugorozi, none nabwo bugiye kurangira vuba, maze Umwami wacu Yesu vuba agaruke. Ibimenyetso Umwami wacu Yesu yavuze birihuta gusohora vuba. Icyari gisigaye n'Eliya wa gatatu, ariwe usobanuye ubugorozi, none nabwo bugiye kurangira vuba, maze Umwami wacu Yesu vuba agaruke. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva ubu butumwa. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva ubu butumwa. Reka tubabwire ba Eliya batatu: hari Eliya wa mbere w'i Karumeli, hari Eliya wa kabiri Yohana mu butayu, na Eliya wa gatatu we n'ubugorozi. Reka tubabwire ba Eliya batatu: hari Eliya wa mbere w'i Karumeli, hari Eliya wa kabiri Yohana mu butayu, na Eliya wa gatatu we n'ubugorozi. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva ubu butumwa. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva ubu butumwa. Aya ni amahirwe bayobozi b'amadini, aya ni amahirwe bapasitoro, aya ni amahirwe bizera b'itorero, n'ayandi mahirwe azabaho nyuma. Aya ni amahirwe bayobozi b'amadini, aya ni amahirwe bapasitoro, aya ni amahirwe bizera b'itorero, n'ayandi mahirwe azabaho nyuma. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva ubu butumwa. Birababaje rwose kutumva ubutumwa, birababaje rwose kutabumenya pe, kuko Eliya wa gatatu ariwe wahanuwe, nta Eliya wa kane uzakurikiraho, ahubwo tubifurije kumva.